Tubaye ikaze ku buryo burambuye mu kiganiro izingiro ry'ubukungu. Nkuko nababwiye rero, reka duhere ku nkuru ivuga ko Banki Nkuru y'Igihugu BNR yamaze gutangaza ko izamuka ry'ibiciro ku isoko rizakomeza kwiyongera ku gipimo cya 5.8% bivuye kuri 4.6% byariho muri uyu mwaka. Ibiro bikaba byatangajwe nyuma y'inama ngarukagihembwe ya komite zishinzwe politiki y'ifaranga ndetse n'ishusho y'imari by'igihugu, ikaba rero yateranye by'umwihariko bikaba byatangajwe mu gihembwe cya 4 cy'uyu mwaka. Guverineri wa Banki Nkuru y'Igihugu John Rwangombwa asobanura ko nubwo ibiciro bizakomeza kuzamuka bidateye impungenge kuko bitarenza igipimo fatizo cy'umuvuduko w'izamuka ry'ibiciro aricyo hagati ya 2.8%. Reka tubanze dukurikire John Rwangombwa, tugaruka mu kanya. Gatatu nacyo twiteze kupunguza bwateye imbere ku buryo bushimishije. Ibyo bizatangazwa n'ubundi n'ikigo kibarurisha mibare, ariko twimare dukurikirana igaragaza ko n'ubundi ubukungu bugihagaze neza. Ku rwego rw'ubuhahirane mpuzamahanga, ibyo twohereza amahanga mu gihembwe cya 3 twasuzumye muri izi nama byagenze neza, byazamutse 13.5% ugereranyije n'8.5% by'ibyo dutumiza amahanga. Ariko kubera ko ibyo dutumiza amahanga ari byinshi cyane ugereranyije n'ibyo twohereza amahanga, nubwo ibyo twohereza amahanga ku ijanisha byazamutse kurusha ibyo dukurayo, ariko icyuho kibi hagati ya ibyo cyakomeje kuzamuka. Ibyo dukura amahanga byo amafaranga ni menshi cyane, cyazamutse 5.7%. Ndetse unarebye amezi 9 ya mbere y'uno mwaka, ibyo twohereza amahanga byarazamutse 4%, ariko ibyo dukura amahanga byazamutse kurushaho kuri 6.7%. Icyuho kizamuka kurushaho kuri 8.3%. Ibi rero byagize ingaruka ku isoko ry'ivunjisha mu gihugu cyacu, kuko amafaranga twakira nayo dukeneye gutumiza ibintu hanze ayo dukeneye abaye menshi kurusha ayo dukura hanze, bituma ifaranga ryarataye agaciroho 8.4% mu mezi kugeza ejo ku itariki 20 z'ukwezi kwa 11. Uretse uko biri hasi cyane yuko byagenze mu mwaka ushize, tubona mu mezi uyu mwaka bitazarenga 9.4% guta agaciro. Ni John Rwangombwa, guverineri wa Banki Nkuru y'Igihugu. Uyu munsi Rwanda rwijije umunsi nyafurika w'inganda. By'umwihariko rero, reka tubanze dukurikire inkuru tujye kugezwaho na Jean Dossi Gisele, tugaruka mu kanya atubwira ishusho y'ibijyanye n'uko inganda zihagaze, hanyuma turagaruka tubisesengura. Uyu munsi wizijwe mu gihe urwego rw'inganda rukomeje kuba inkingi ikomeye mu iterambere ry'ubukungu bw'igihugu, kuko imibare iheruka yerekana ko inganda zagize uruhare mu musaruro mbumbe w'imbere mu gihugu ku gipimo cya 22% muri 2023. Mu gihembwe cya 3 cy'uyu mwaka wa 2024, inganda zatanze akazi ku bantu barenga 900,000, bingana na 21.9% by'abantu bose bari ku isoko ry'umurimo mu gihugu. Kugeza uyu munsi kandi mu Rwanda habarurwa inganda 320. Muri zo 70% zatangiye gukora neza, izindi 30% zigeze ku cyiciro cya nyuma, nazo ziri hafi gutangira imirimo. Leta imaze gushyiraho zone 2 zihariye zahariwe inganda, imwe iri Kigali, indi iri mu karere ka Bugesera, ndetse hashyizweho na pariki z'inganda zigera ku 8 ziri mu turere twa Musanze, Rubavu, Muhanga, Rusizi, Huye, Kicukiro, Rwamagana na Nyagatare. Ku rundi ruhande, abanyenganda bafite imbogamizi zitandukanye ku isonga n'uko ibyo bakoresha ibyinshi babitumiza hanze, nk'uko bisobanurwa na Rugwiza ngo Gasiriyake ukuriye uruganda Pharmalab rukora ibikoresho byifashishwa kwa muganga. Ibyo dukoresha byinshi biva hanze. Amatube ntabwo turagira ubushobozi bwo kuba twaya mu Rwanda twayikorera, kuko bisaba imbaraga nyinshi cyane. U Rwanda rwifatanyije n'ibihugu bya Afurika kwizihiza umunsi wahariwe kuzirikana uruhare rw'iterambere ry'inganda mu kuzamura ubukungu bw'ibihugu by'uyu mugabane. By'umwihariko ku rwego rw'igihugu, Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda mu Rwanda yizihije umunsi kuri uyu wa 4 mu biganiro byahuje abanyenganda n'abahagarariye inzego za Leta. Turamushimiye cyane Josi Jean Gisele. Inkuru rero yatubwiraga murayumvishe ibijyanye n'iterambere ry'inganda. Uyu munsi nibwo Rwanda rwijije umunsi nyafurika w'inganda, ariko ni umunsi wijijwe ejo ubundi ku rwego rwa Afurika. Niyo mpamvu muri studio zacu tugiye gusesengura uruhare rw'inganda mu iterambere ry'ubukungu bw'igihugu.
munyemere nakire bwana Fred Mugabe ni umuyobozi mukuru ushinzwe iterambere ry'inganda muri ministeri y'ubucuruzi n'inganda tubaye kaze bwana Mugabe murakoze cyane turi kumwe kandi na bwana Alphonse Kwizera ni umunyamabanga nshingwa bikorwa wishyira hamwe ry'abanyenganda hano mu Rwanda tubaye kaze bwana Kwizera murakoze cyane yego reka mere kuri bwana Fred Mugabe uyu munsi w'inganda wijijwe hano mu Rwanda ariko ku munsi wejo wijijwe kuri urwego rwa Afrika ese ni kimwe mwavuga uyu munsi wa Marie cyane cyane nkamwe muri ministeri y'ubucuruzi n'inganda murakoze cyane ntabanza kuvuga kuri uyu munsi umunsi nyafurika w'inganda Africa Industrialization Day ni umunsi wemejwe ku rwego mpuzamahanga ndetse wemezwa no ku rwego rwa Afrika nk'umunsi wihariye ugenewe kugira ngo inzego za leta zongere zifata umwanya ziganire n'abikorera abashoramari bari mu rwego rw'inganda kugira ngo haganirwe intambwe imaze guterwa mu rwego rw'iterambere ry'inganda ariko kandi hanasasengurwe ibibazo bigihari ndetse n'ingamba zishobora gufatwa abantu bose bagiye hamwe bagahanahana amakuru n'ibitekerezo kugira ngo urwego rw'inganda rusheho gutera imbere wahawe umwihariko wa Afrika kubera ko Afrika niyo yabaye nka isigara inyuma mu bijyanye n'iterambere ry'inganda nyuma yuko bigaragaye ko iterambere ry'inganda rizamuye imibereho myiza y'ibihugu by'i Burayi murabizi icyo bita industrial revolution yahereye i Burayi bihindura ubuzima bwabo cyane ibihugu birakira bitera imbere ndetse iryo iterambere ry'inganda ryimukira no mu bihugu bya Amerika naho bigenda uko birihuta cyane ndetse birashiftinga bijyano ku mugabane wa Aziya ibihugu bya Aziya nabyo kuri ubu bona ko bimaze gutera imbere mu rwego rw'inganda hanyuma rero habaho n'umwihariko wo kuvuga ati reka turebe ko Afrika nayo ishobora gutera imbere mu rwego rw'inganda kuko inganda zigira uruhare rufatika cyane mu gutanga imirimo mu gukora ibikoresho abantu bakenera ndetse no guhindura ubuzima bw'abantu muri rusange ukabona ubukungu burazamutse ibyo rero ku rwego rw'u Rwanda kimwe mu bihugu bigize umugabane wa Afrika uyu munsi twarawuteguye uyu munsi tuha gaciro kugira ngo natwe muri iyo ntumbero habeho kuganira n'abashoramari kuko wari n'uburyo bwari n'uburyo bwiza bwo kongera kuganira kuri politike nshyashya leta yemeje yo guteza imbere inganda muri iki gihe cy'imyaka 10 iri imbere kugira ngo abikorera abashoramari inzego za leta dufatanya muri iyi sekta ya industry twongere turebe ibikubiye muri politike ni ibihe ingamba za guverinoma z'imyaka 5 NST2 ni izihe izivuga ku bigerekeranye n'inganda ni izihe kugira ngo n'abantu bose babimenye kuko kenshi ziba zanditswe muri document nk'iyo ya politiki ariko ibirimo biba bikenewe kugira ngo binaganirweho buri ruhande rumenye icyo rusabwa kandi n'uwaba afite n'igitekerezo kugira ngo bishyirwe mu bikorwa neza nabyo bishobore kumvikana rero wizihirijwe muri Marriott Hotel aho inzego zose zifite aho zihuriye n'iterambere ry'inganda zari zaje ndetse cyane cyane by'umwihariko insanganyamatsiko y'uyu mwaka yari yahawe kuvuga ngo uruhare rw'abikorera private sector rukwiye guhabwa imbaraga kugira ngo tugere ku iterambere ry'inganda twifuza ku buryo rero abikorera abashoramari bakorera mu gihugu yaba ari abanyarwanda ndetse n'abanyamahanga bakorera mu gihugu bahawe umwanya uhagije wo kugira ngo bavuga ibitekerezo byabo bagaragaza imbogamizi bafite noneho zibashe kuba zakemurwa kugira ngo iterambere ry'inganda koko naryo rikomeze guhabwa ijambo rifatika mu Rwanda murakoze ugifite ijambo bwana Mugabe ntarajya kuri Kwizera turi kwizeza uyu munsi ariko se ni iki wenda wavuga nk'iterambere cyangwa se nk'icyo urwego rw'inganda rwagezeho wenda tutabirebeye mu mibare tukabireba no mu ishusho ry'ubukungu mu ishusho ry'ubukungu icya mbere ni uko hari ibikenerwa ku masoko y'igihugu abantu bakenera kugira ngo babe bajya kugura biba byakozwe n'inganda yaba ari ibikoresho byo mu rugo ibyo abantu bakoresha mu mafunguro ibyambarwa ibikoresho muri transport no mu buzima busanzwe ibyo biba bikenerwa umunsi ku munsi kandi bimwe muri byo bikorwa n'inganda muri agroprocessing iyo mpereyeho ibikorwa mu bijyanye n'ibikomoka ku buhinzi ubu mu Rwanda dufite inganda z'icyayi zimaze kugira uruhare rufatika mu iterambere ry'ubukungu mu byoherezwa hanze ku buryo ubu n'icyayi cy'u Rwanda kiri
mu cyayi gikunzwe ku rwego rw'isoko mpuzamahanga. Hari inganda zitunganya kawa, hari inganda zitunganya ibinyobwa, yaba ari ibisembuye n'ibidasembuye, hari zitunganya andi mafunguro, amafarini, za biswi n'ibindi abantu bagenda bakenera mu buzima busanzwe. Hariho izikora ibikoresho byo mu rugo n'izindi zo bita light industries zikora ibikoresho nk'ibyo bigiye bitandukanye. Ariko kandi hariho n'inganda tumaze kubona ko zirimo ziragenda zitera imbere mu bijyanye n'ubwubatsi. Ubu navuga nk'urugero nka sima, ni igikoresho gikomeye mu bwubatsi. Ubu mu Rwanda dufite inganda zifite ubushobozi bwo gukora sima yose dukeneye mu gihugu. Nibyo, ni intambwe ikomeye cyane. Nta sima igitumizwa hanze? Iratumizwa, kuko u Rwanda ni igihugu gihahirana n'andi mahanga, cyane cyane East African Community, COMESA ndetse n'amahanga muri rusange. Icyo niyo mpamvu igihe cyose uzakomeza kubona sima ituruka hanze, ariko ubu sima ikorerwa mu Rwanda niyo ifite isoko rinini kurusha ituruka hanze, icyo bita market share. Yego, ibyo ndaturaza kubigarukaho ku bijyanye n'umusaruro uturuka muri izi nganda. Ariko reka mbaze Alphonse Kwizera, nk'umunyamabanga nshingwabikorwa w'ishyirahamwe ry'abanyenganda, uyu munsi turi kwizihiza umunsi wanyu. Ariko se bamwe mu bo twaganiriye, harimo n'uwo twamaze gukurikirana mu nkuru, ikibazo cya raw materials cyangwa se ikibazo cy'ibikoresho cyangwa se cy'ibikenerwa kugira ngo ibikenerwa by'ibanze bikenerwa mu nganda biracyatumizwa hanze y'igihugu. Ariko ngira ngo yandize n'imbogamizi. Izindi mbogamizi ni izihe duhereye kuri iyo ngiyo nari mvuze? Murakoze. Ikibazo cya raw materials, ibikoresho by'ibanze mu nganda, usanga ni ikibazo. Kubera ko inganda nyinshi usanga zikoresha ibintu wavuga bishingiye ku binyabutabire, usanga ko hano ntago dufite inganda zindi zishobora. Kuko urabona nko mu bihugu byatembera haba hari inganda zishobora gukorera izindi nganda. Ni ukuvuga hari nk'ahantu bafite heavy industries noneho zigakorera za light industries. Twebwe nk'igihugu kikiyubaka n'inganda zikiyubaka, usanga ko dukeneye gukura bya bindi bikeneye by'ibanze hanze. Ariko usanga ko Leta igenda idufasha kugira biboneke, ndetse n'izindi nganda zigenda ziza zibasha gukorera za nganda ibyo zikeneye. Niba raw materials yera cyari ikibazo, ariko ugasanga ko nta n'ubwo ibibazo bigarukira gusa kuri raw materials. Kuko iyo urebye hari ikibazo cy'ubumenyi, kuko skills nayo usanga iza nk'ikibazo, kubera hari umutekinisiye ukenera ukamubura ubumenyi bw'abakozi bo mu nganda. Yeah. Nicyo nshaka kuvuga, ugasanga bisaba ko ujya kumuzana mu kindi gihugu. Iyo umuzanye mu kindi gihugu aza guhenze, noneho ugasanga ntabwo ubashije kwiyongera kuri raw materials. Noba raw materials yari ihenze, haje wa mukozi ukuye hanze nawe aje ahenze. Noneho n'ikindi tutakwibagirwa nuko nk'ibirebye nk'inguzanyo za banki nazo usanga ko ziri hejuru, kandi urebye na banki zacu yari kugurize gusaba ingwate. Noneho ugasanga icyo nacyo kigatuma ari ibintu kwa accessing ya finance, ugasanga ni ibintu bigorana. Noneho icyo nacyo ukabona na ya finance nayo iguhenze, ukumva ko ibintu byose bigenda hari na technology. Noneho kuko urabona aho isi igera n'iterambere rigana, technology niyo ituma umuntu ashobora kuba yaba efficient, akaba yabasha gukora ibintu byinshi mu gihe gito, ndetse akanabigeza no ku isoko vuba vuba. Niba iyo tekinoloji yawe ikiri hasi, nayo usanga hari ukora ibintu bikeya kandi ukoresheje ingufu nyinshi. Kuko tuzi ko n'igiciro cy'umuriro ntago kiracyahenzemo, nabyo usanga nibyo byose ni ibintu byiyongera bikaza kuba imbogamizi z'umunyenganda. Rero ibyo byose iyo biteranyije, niho usanga yenda uvuga ati ibintu bikorerwa mu Rwanda birahenze. Ibintu birahenda kuko hari kose hari ibiciro byinshi bigenda byiyongeraho undi adafite. Ariko iyo urebye mu myaka nk'imyaka 8 ishize, ubona ko Leta yagiye igerageza gushyiramo imbaraga kugira ngo bigende bigabanuka. Ariko ni ugukomeza, kuko sekiteri y'inganda mu Rwanda bavuga ko ari sekiteri iri kugenda ikura uko imyaka ishira. Ko nk'iyo urebye muri 2011 n'urugero, wasanga nka output y'inganda muri ekonomi y'igihugu zari miliyoni icyo gihe 220 z'amadolari. Ariko urebye aho bigeze ubu ngubu, ubona ko byarazamutse, kuko noneho bigeze ku rwego rw'uko ikontribuye ku musaruro mbumbe w'igihugu 22%. Uvuze ibintu bibiri nifuza ko tugarukaho. Icya mbere ni uvuze uburyo mubona igishoro, cyangwa se ubyise ngo ni access to finance. Ariko uravuze ngo niba numvishe neza, ushatse nko kumvikanisha ko inguzanyo iri hejuru cyangwa niri hejuru, ukamwifuza ko byagenda bite? Urebye ikiguzi cy'ifaranga, niwe ko twabyita, usanga kiba kiri hejuru. Kandi tumenye inganda zacu nyinshi ni ntoya, usanga ko badafite ya ngwate isabwa. Noneho ugasanga ni umutoya, nanone usaba ko umukurikirana, niba umufasha gukura. Ni kwa kundi ufata, tuvuge ntabwo uzafata umwana
uri kwiga uri gukamba kamba umufata umurenga umuntu mukuru nuba dukeneye kubaka inganda zacu duhere hasi zigakura nuba hakabaho uburyo bugenda butuma babona ya mafaranga atabahenze none bagakomeza nabo kugenda bakura yego ikindi kintu uvuze nacyo nifuza kugira ngo dusobanukirwe uvuze ko igiciro cy'umuriro cyase cy'amashanyarazi nacyo kiri hejuru yego ukaba wifuza ko cyamanuka yego aho kuko yurebye mu nganda production nini bakoresha imashini nabo ni bakoresha imashini bivuga ko ikintu kibanze kugira za mashini zibashe gukora no muriro no kuvuga rero usanga kwa kandi tuvuga tuti ibi bintu birahenza usanga umuriro nuba hari cost zindi zijya mu gukora product wo kareba product final igicirigura ariko utarebye ibyaje mu byose kugira ngo ya product ibashe kuboneka no kuvuga umuriro nawo ni ikintu kinini mu nganda cyane kuko ni imuriro no twifashisha mu gukoresha ama machine usanga igiciro kiracyari hejuru ntago kiri hasi ugereje ni nuba dusaba ko nacyo cyamanuka kugira ngo none tubashe no kuza no gukora ibintu bidahenze ndetse ni nganda zacu zikomeze gukura Bwana Fred urumva uyu munyenganda nakuntu uhagaradiye umunyamabanga nshingwa bikorwa w'ishyirahamwe ry'abanyenganda avuze ibintu bikomeye bishobora no kuba byanatuma n'igiciro cy'ibyo bakora kibituruka mu nganda kinahenda kuko urebye no ku isoko ubona ibikorerwa mu Rwanda bisa nkaho biri hejuru ariko ibituruka hanze byo ugasanga bisa nkaho byo biri hasi wenda reka duhere kuri kimwe ku kindi ikitwa raw materials cyangwa se ibikenerwa mu nganda bitumizwa hanze unakomereze no kucitwa access to finance wenda nubwo icyo cyo twazagishakira ikindi kiganiro ndetse niki avuze kijyanye n'ikiguzi cy'amashanyarazi ibyo mubitekerezaho iki nkamwe mu bashinzwe iterambere ry'inganda muri guverinoma yego murakoze cyane ikijyanye n'ikiguzi cy'amashanyarazi ndabyemera ko ni kimwe mu bijyanye na cost of production ibishobora gutuma igicuruzwa gihenduka cyangwa se gihenda aha icyo leta ikora kandi ntekereza ko tuzakomeza kubikora nuko inganda by'umwihariko kuri tarifu y'abafatabuguzi b'amashanyarazi inganda nizo zihabwa igiciro cyo hasi tarifu yo hasi ugereranyije n'ibindi byiciro by'abafatabuguzi navuga amago amashuri urugo rwanje iciro kiba kiri hasi kiba kiri hejuru ku munyenganda abanyenganda ushobora gusanga tarifu iri nka kimwe cya kabiri cya tarifu zihabwa ingo izo bita residential tarifu ku buryo rero aho ngaho ariko kandi usanga hagiyemo nkunganire ya leta izo bita subsidy kugira ngo koko leta supporting inganda zishobore gukora ibicuruzwa bishobora guhangana n'ibindi bivuye hanze kuko competition nayo abari nziza kuko iyo ubonye bivuye hanze ukabigereranya n'ibyo mu gihugu ushobora kumenya icyo wakongeraho kandi ukanahana amahirwe umuguzi guhitamo ikiza nabyo abantu babirebaho impande zose akagira amahitamo kiza kandi kimuhendukiye cyane ni nayo mpamvu wenda aho ngaho nanavuga ko yego turemera kubikorerwa mu Rwanda at some extent bihenze kurusha bivuye hanze ariko si kuri byose hariho n'ibikorerwa mu Rwanda ubu bishobora kuba bihendutse kurusha ibivuye hanze kubera ko byakozwe bigakorwa neza kandi kubera izo nkunganire na leta igenda ishyiramo yaba ari mu kiguzi cy'amashanyarazi bigahenduka ku kijyanye rero na raw materials cyangwa se bya bindi abanyenganda bakenera ibikoresho bakoresha hari ibyo bigomba gutumizwa hanze kuko ubu isi yabaye nk'umudugudu ntabwo bikiri ngombwa ko ibyo ukoresha mu ruganda byose ubikura mu gihugu urimo ahubwo bimushobora kubikura mu kindi gihugu ibindi ukaba wabikura mu gihugu kandi ugakoramo igicuruzwa ushaka ukaba wakigurisha nawe mu gihugu urimo cyangwa se nawe ukongera ukakigurisha mu kindi gihugu ibyo rero birakorwa kandi nta nubwo twumva ko bizarangira igihe cyose raw materials zimwe zizajya ziva hanze nk'uko ibintu bizajya bikorerwa n'ubundi mu gihugu nabyo kandi bikongera bikajya gucuruzwa ku masoko mpuzamahanga igikorwa rero ku rwego rwa leta no gufasha abanyenganda ni incentives zihari kuborohereza kandi nabyo biri mu itegeko bigikora nk'umushoramari uri mu rwego rw'inganda ukeneye gutumiza raw materials hanze zo bita importation akurirwaho imisoro yose ku buryo abizana biri ku giciro navuga ko cyo hasi ugereranyije na mugenzi we uzanye ibikoze uje kubicuruza gusa urumva niba kureho umusoro wa VAT 18% akibizana akazaba utanga gusa nyuma agiye kugurisha ibyo yamaze gukora
agakurirwaho umusoro wa 25% kuko niyo leti usanga ibicuruzwa byinshi bifite uwo musoro akawukurirwaho akaba yanakurirwaho na 5% mu gihe ari umusoreshwa mwiza udekarara ubucuruzi bwe neza muri Rwanda Revenue urumva iyo misoro yose leta ibayigomwe ni myinshi kugira ngo ashobore kugeza igicuruzwa cye mu Rwanda akore ahendukiwe izo rero ni zimwe mu ngamba za guverinoma za leta y'u Rwanda kandi tubona ko mu byukuri zigenda zifasha abanyenganda kuko inganda zirazamuka mu gihugu nubwo ari urugendo rugikomeza ariko turimo kubona inganda zizamuka umunsi ku munsi yaba ari muri Kigali Special Economic Zone abahaca barabibona ko ubu yamaze kuzura inganda ni nyinshi mu cyanya cy'inganda cya Bugesera naho zirimo kubakwa n'ahandi bivuze ko abashoramari barabona amahirwe yo gushora imari mu Rwanda. Bwana Mugabe ugifite ijambo wigeze ukomoza kuri politiki nshya irebana n'iterambere ry'inganda turifuza kumenya bimwe mu by'ingenzi biri muri iyo politiki ndetse n'icyo twakwitega mu gihe izaba yatangiye gushyirwa mu bikorwa mu bijyanye n'iterambere ry'inganda hano mu gihugu. Iyi ni politiki nshyashya izamara imyaka 10 yaganiriweho n'inzego zose kugira ngo ibirimo ibitekerezo by'abantu batandukanye bafite uruhare mu bijyanye na policy ndetse n'abafatanyabikorwa n'abashoramari nyirizina bazashora imari kuko abashoramari baba bakeneye kugira ngo bamenye politiki y'igihugu ni hehe leta yifuza ko abashoramari bashora imari. Ibyo rero bijyana kandi nanone naho dufite gap cyangwa se cyuho cy'ibyo tutarabona mu gihugu mu buryo buhagije kugira ngo abashoramari tubahamagarire muri icyo cyiciro hanavuga mu bijyanye n'inganda zikora imiti aha turifuza cyane muri iyi myaka 10 iri imbere ko tuzabona inganda nyinshi zikora imiti zo bita pharmaceutical industries ku buryo imiti myinshi izatangira gukorerwa mu gihugu igacuruzwa mu bitaro mu mafarmasi ahantu hatandukanye abantu bakenera imiti kuko nko ku mwaka umwe u Rwanda rutumiza imiti ifite agaciro karenga miliyoni 100 z'amadolari urumva ni amafaranga menshi cyane. Ahandi twifuza kandi yuko abashoramari bashyira imbaraga cyane ni mu bijyanye n'inganda zitunganya ibyuma izo bita steel industries ngira ngo mu minsi yashize mwabonye ko twagiye kwifatanya n'umushoramari warutangiye uruganda rugiye kujya rutunganya amabuye y'agaciro yitwa iron ore ntabwo ubundi ntabwo byarimenyerewe ko kumenya ko mu Rwanda ayo mabuye yaba hari ariko inyigo zakozwe zagaragaje ko mu Rwanda dufite iron ore yifashishwa mu gikoresho cy'ibanze mu gukora ibyuma irahari mu Rwanda ku bwinshi ku buryo ishobora gukoreshwa n'inganda ndetse n'umushoramari wa mbere ubu harimo arubaka uruganda rwe muri Musanze kugira ngo atangire akora ibyuma byajyaga byifashishwa ubundi n'inganda zindi zikora nk'amabati zikora ibyuma bindi byifashishwa mu bwubatsi imisimari n'ibindi byuma byifashishwa mu bwubatsi izo zose zigiye gutangira kubakwa mu Rwanda ndetse n'inganda zindi ziri mu gukora imyenda kuko buriya nk'inganda zikora imyenda zigira ikintu cyo gutanga akazi cyane nk'uruganda rumwe ruba rushobora guha abantu bagera ku 5,000 akazi. Inganda nk'izo rero nizo dushaka ubu ngubu ku bwinshi zigashobora gukorera abanyarwanda imyambaro bakeneye kandi zikabasha no kubaha akazi kandi zikabasha no kohereza ku masoko mpuzamahanga kuko ubu naguha nk'urugero Afurika mu by'ukuri niyo ubu itahiwe kugira ngo iteze imbere inganda kuko bya bihugu byateye imbere ubu icyo bita cost of labor cyarazamutse ubu urakorera umwenda ahangaha ukawohereza i Burayi kuko i Burayi ubu ntiwabona abantu 5,000 bicaye barimo baradoda imyenda bagusaba amafaranga menshi ariko aha kuko hakiri avantage ya labor market iri favorable ushobora kuza ugashinga uruganda rwawe hano ugakora imyenda ukayohereza ku isoko ry'i Burayi zimwe muri zo twatangiye kuzibona kandi zirakora ndetse no mu bijyanye na agro processing gukomeza kongerera agaciro icyayi cy'u Rwanda ndetse no mu bijyanye na horticulture ndetse tunifuza kandi ko abashoramari bakwinjira mu cyo bita electric vehicles izi modoka zikoresha amashanyarazi gutangira kuziteranyiriza mu gihugu ariko ubwo bigenda biganisha yuko u Rwanda narwo rushobora kuzatangira kujya rukora imodoka kuko imodoka zirakenerwa cyane muri transport gutwara abantu n'ibintu
kandi bimaze kugaragara ko abashoramari benshi bagenda bagaragaza interest yo kuba bashinga izo nganda mu Rwanda. Ikindi cy'umwihariko muri politike y'inganda muri imyaka 10 nuko tugiye kongera ibijyanye no gukorana na private sector, gushishikariza abashoramari arabi imbere mu gihugu ndetse n'abavuye hanze kugira ngo bashobore kubyaza umusaruro ayo mahirwe y'ishoramari. Byakorwaga ariko je wifuza kongeza umuvuduko ugere ku ntego zawe, ibyo rusanzwe ukora wongeramo imbaraga kugira ngo ubashe kubigeraho. Navuga ikindi kikomeye cyane kirimo twanabonye nk'isomo mu bindi bihugu by'inshuti z'u Rwanda, nk'iturufu bakoresheje mu guteza imbere urwego rw'inganda ni ibintu bijyanye no kubaka izo bita special economic zone, ibyanya by'inganda. Ibihugu byinshi byagiye bitwereka ko rwose ari nk'amabuye buririyeho bava mu bukene bateza imbere ibihugu byabo. Iyo ukoze icyanya cy'inganda abashoramari rwose navuga ngo automatically bahita baza. Ibyo rero byahawe imbaraga cyane yaba muri politike yacu nshyashya yo guteza imbere inganda ndetse no muri gahunda ya guverinoma yo kwihutisha ubukungu dufite muri imyaka 5 iri imbere. Yego, bwana Fred Mugabe uvuze ibintu byinshi kandi byiza ariko binakomeye, reka ngaruke kuri bibiri. Uragira uti hari amabuye na kwita agaciro yavumbuwe mu Rwanda ni iryo bwe ry'agaciro iron ore rikaba ryifashishwa mu kuri ibyuma ndetse n'uruganda rwaratangiye mukamubona ko bigiye gutanga igisubizo ku bantu bari muri iyo sekiteri yo gukora ibyuma cyangwa se bikomoka ku byuma. Yego, kuri icyo ngicyo n'ikindi ukomojeho kijyanye nuko muri gushyira imbaraga mu bijyanye n'imodoka zikoresha amashanyarazi ndetse kwa n'igitekerezo cy'uko Rwanda narwo rwazagera ho rugakora uruganda rwarwo cyane. Kuri icyo cyambere bivuze iki ku bijyanye n'ukumbwa igihugu kuri ibyo by'ubwubatsi ndetse no kuri icyo ngicyo cy'urwo ruganda, niba hari amakuru mufite ko wenda mu gihe kizaza nko mu myaka nk'itanu iri imbere urwo ruganda rukora imodoka u Rwanda ruzaba rwungutse uruganda nk'urwo? Emereye kuri icyo shorejeho cy'imodoka, niba tumaze kwakira abashoramari batandukanye barenze umwe barenze babiri baza bavuga bati turifuje gushinga uruganda rukora imodoka, aha tubyumve neza process itangira abantu bateranya imodoka bakazana ibintu bigize imodoka bitandukanye ariko bimwe muri byo bigashobora gukorerwa mu gihugu, none hakabaho guteranya imodoka abantu bakayikorera mu gihugu, niko n'ibindi bihugu byagiye bitangira. Ariko urwo rugendo rukagenda ruganisha kugeza igihe uzashobora gukora imodoka yose nibikenerwa byose, cyangwa se nubwo bitaba byose ugenda uzamura percentage ya value addition. Ibyo rero abashoramari bagaragaje ubushake kandi na leta yo politique irayemeza yo gushyigikira urwo rwego, kuko imodoka ziri mu bintu 10 bitumizwa hanze cyane bitwara amadolari cyangwa se ibyo bita amadovize, amafaranga y'amahanga u Rwanda ruba rwinjije mu gutumiza imodoka zitwara abantu zitwara ibintu. Ubwo rero turabona ko hari amahirwe mu rugo rwego rw'inganda ndetse kuri icyo kindi wenda turajya kuri icyo kindi hari gahunda se yabihari mu buryo bwihariye bw'imodoka zikoresha amashanyarazi rugiye gutangira mu Rwanda? Hari abashoramari bamaze kwegera leta nka minisiteri y'ubucuruzi n'inganda ndetse n'izindi nzego dufatanya bifuza kuba bakwinjira muri iyo sekta bakareba amahirwe hari bakareba ibyo leta yabafasha bakaba bashinga uruganda nk'urwo cyangwa se wenda n'inyinshi zitandukanye. Hanyuma ikindi iyo mumaze kubyemeza nka politiki priority ingamba cyangwa se umwihariko uhaye urwego rw'inganda, abashoramari bahita babyumva vuba bakaba bashobora kubyitabira kuko icyo gihe leta ibigaragaje ko ifite ubwo bushake. Ikindi kuba tuzita kuzijyanye no nazikoresha amashanyarazi, ibi ni icyerekezo cy'isi yose muri rusange cyo bita green industrialization, gukoresha ikoranabuhanga cyangwa se iterambere ritabangamiye ibidukikije, kuko uburebye mu bihugu biteye imbere niho barimo kwerekeza, barimo gushyira imbaraga mu gukora ibintu bitangiza ikirere bikoresha ingufu ziri green nziza ziri friendly ku bantu. Yego, kujyanye na rwa ruganda rugiye kujya rukora ibyuma cyangwa se ibiryo birya gaciro ryavumbuye mu Rwanda mu magambo make kugira ngo twihute. Yego, aho naho wambajije mu rwego rw'ubukungu cy'u Rwanda ruzunguka ni kinini cyane kuko ishoramari urumva riba ryamaze kugera mu gihugu, ko
batugaragarije ko biteguye gushora arenga miliyoni 20 z'amadolari aya bari amafaranga yinjiye mu bukungu bw'igihugu. Icyakabiri bagaragaza ko bazahakaza abantu barenga igihumbi. Abantu igihumbi mu karere ka Musanze cyangwa se bavuye no mutundi turere tw'igihugu bahawa akazi gahoraho ko gukora abari abantu benshi bazagira uruhare nabo mu kutunga imiryango yabo cyangwa se nabo mu gukontribua mu bundi buryo ku iterambere ry'igihugu. Hari imisoro bazatanga. Ikindi cya kabiri hari ibikoresho twatumizaga hanze bigiye kujya bikorerwa mu gihugu. Ya madovize twatangaga kugira ngo ajye hanze ahubwo agahama mu gihugu. Ahubwo tukarenga tukabyohereza hanze ari twe nk'igihugu kugira ngo tuzibe cyacyuho cyakomezaga kugenda cyiyongera cy'ibyo twohereza hanze ugereranya n'ibyo dutumizayo. Yego. Reka nsabe Kwizera Alphonse ugira icyo tubwira kubijyanye n'uko mukorana n'izindi nganda zo mu bindi bihugu nk'uko Bwana Fred Mugabe abikomoje avuga ko kugeza uyu munsi wa none isi yabaye umugabane. Mukorana gute n'izindi nganda cyane cyane izina muri Afurika? Murakoze. Ubundi iyo urebye isi nk'uko yari yabikomojeho, isi yabaye twavuga ni umudugudu. Ni ukuvuga nk'uko twavuga urabona hari uruhererekana inyongeragaciro. Rero turebye uruhererekana inyongeragaciro rwo mu nganda usanga ko hari ikintu hano udafite ariko undi afite. Tuvuga urugero nk'uko yari abikomojeho, ushobora kuvuga ati wenda dukeneye raw material wenda zo gukora amabati, ukabona ko ntazi ugakora n'undi ruganda rwo muri Kenya cyangwa mu Bushinwa ahandi ukaza ugakora ya produit fini ihari, ugasanga ko noneho ngaho niho rwa ruhererekana inyongeragaciro utangiye gukontribua. Aho ikindi uburyo dukorana hari n'amahemo y'urabona nkatwe urugero association y'abamanufacturers ishami in parity ya PSF, ubona hari amasezerano agenda asinywa n'andi ma association y'abanyengana n'urugero ndetse n'izindi federation za secteur n'izindi PSF zo mu bindi bihugu. Aho hose haba hariho uburyo bw'imikoranire hagati y'abikorera. Ujye ubona hari ingendo shuri tworganiza tukajya kureba mu bihugu bigiye bitandukanye n'icyo baturusha n'iki twakurayo cyangwa n'iki twabigiraho, kuko usanga ko urebye ahisi iri ubu ngubu ntago ari ibintu wavuga ngo uricara uri wenyine ubashe gutera imbere, ntibabisaba ko ukorana n'abandi. Urebye aho ngaho mu gukorana n'ibindi bihugu n'izindi nganda zo mu karere ndetse no ku isi yose, nuba hose ni imikoranire kandi tugerageza kugenda tuyiteza imbere kugira ngo sekiteri yacu inganda ikomeze kuzamuka. Yego, na Alphonse Kwizera ni umunyamabanga nshingwabikorwa w'ishyirahamwe ry'abanyenganda. Turi kumwe kandi na Fred Mugabe, umuyobozi mukuru ushinzwe iterambere ry'inganda muri Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda, Minicom. Turacyari mu kiganiro Izingiro ry'Ubukungu, ariko munyemerere tubanze tujye gusura uwitwa Mupenzi Cedric. Uyu ni rwiyemezamirimo iherutse gutsindira miliyoni 50 z'amafaranga y'u Rwanda mu marushanwa ya Hanga Pitch Festival 2024. Atubwiye by'umwihariko rero twamusuye atubwira icyo ya mafaranga yatsindiye azayakoresha. Mupenzi ubusanzwe afite ikigo cy'ikoranabuhanga cyitwa Sync gikora ubucuruzi bushingiye ku myidagaduro, ahacuruza amatike ndetse n'ibifitanye isano nabyo. Umunyamakuru wacu Ange Gaga Amahoro yamusuye maze baraganira. Ikaze rero ni mu kiganiro Izingiro ry'Ubukungu mu gace kacu udushya mu bukungu, aho tuvuga ibijyanye n'ikoranabuhanga ndetse n'ubukungu muri rusange. Uyu munsi rero twasuye urubyiruko, umusore watsindiye mu marushanwa ya Hanga Pitch umushinga wiwe. Ikaze rero mu kiganiro nimujye kure. Ikaze mu dushya mu bukungu. Ku bantu batazi umushinga wawe wasobanura gute? Twakoze proje yitwa Sync. Sync ni platform cyangwa system ihuza abantu bategura event, inama, ibirori, concert, ariko hari abayitegura ariko badafite uburyo kuri professional tools zibafasha muri selling amatiket, coning data, sales ndetse no korohereza ba bantu bashaka kwitabira ibyo bitaramo kubibona ndetse no kuba ba izavinga cyangwa se kubukinga amatike yabo no kwishyura. So twasanze rero harimo ikibazo, harimo gap, aho abantu cyane cyane batoye bayoboraganiza izo events badafite uburyo buhamye cyangwa se system ibafasha kubona izo tools bakenera muri proje zabo cyangwa se mu mishinga yabo y'izo events. Igitekerezo cyo gukora umushinga wawe cyaje gute? So njyewe na bagenzi banjye twatangiye company ni ibintu twahuye nabyo,
kuri stage yo gushaka izo event tukazibura biba ku bantu benshi ugasanga ushaka kujya ahantu ariko ukabura ahantu ushobora kujya cyangwa se ukabona event cyangwa se ibitaramo cyangwa se tour yo kujya wenda mu Kagera wakaba ushaka kujyamo ariko ukaba utaramenye ku byabaye tubihuza rero n'abantu bategura izo tour cyangwa se izo event izo nama ariko bakabura abo bantu bashobora gukunda kubyitabira niba babonye biragora mu buryo bwa communication cyangwa se bookinga gusanga ntabwo bifite uburyo buhamye bicamo twakoze system rero zibita zibihuza zigasolve icyo kibazo ubu ngubu ushobora kuba ukeneye kuruhuka muri weekend kuko nzajya hehe ukajya kuri www.sync.events ukatubona gahunda zose zihari uburyo ushobora kuba zitabi ukimara kubona umushinga wanyu utsinze wiyumvisha ute icyo gihe iyo ujya gutangira biba bigoye ntabwo wumva bizanashoboka rero iyo ubashije kubona umushinga wari ugenda umenyekana cyangwa se abantu babumva babumva wishimye kandi bituma ubitekereza yuko ibintu atari wenyine wabibonaga ibibazo abandi bose babibona kandi barumva bashaka no gushyigikira kugira ngo umushinga wawe ukomeze utere imbere watubwira icyo ugiye gukoresha amafaranga watsindiye twebwe icya mbere twari dufite n'ubundi andi maproje andi masisteme turimo turasohora hari na apulikasiyo ijya ishobora kumenya ibyo ukunda ikakwereka ama event rero aya mafaranga azatuma twa ekiseretinga umuvuduko kuko dufite turimo turakora izo sisiteme zindi ndetse n'izo poroje zitwa dufite zindi zo dushaka gukora zihuye ariko zishamikiye kuri iyo sisiteme n'ubundi twakoze ndetse no kwagura team yacu tukaba twajya no mu bindi bihugu ariko gukora muri research urumva ni amafaranga abakenewe ni ibintu bidahendutse ariko amafaranga adufasha nibura kutikora umufuka ahubwo kuyakoresha kugira ngo twagure team ndetse no twihutishe ibikorwa turimo turakora mwabyumviye rero mpenzi Cedric yaratangiye abishyira mu bikorwa kuri ubu atsindira igihembo ndetse application yiwe ikaba igeze kure akaba ashaka no kwigeza mu bindi bihugu reka rero njye mbasezere mbashimire cyane twabanye mu gace kacu dushya mu bukungu reka tuzasubira utahane Ange Gaga bye turacyari mu kiganiro izingiro ry'ubukungu turashimira cyane Ange Gaga amahoro tugarutse muri studio mu kungingo yacu twavugaga irebana n'uruhare rw'inganda mu bukungu bw'igihugu twabihuje n'umunsi nyafurika w'inganda turirwana ku musozo bwana Fred mu magambo make turifuza kumenya ibijyanye n'iyo politike nshya icyo iteganya ku bijyanye no kugabanya iby'u Rwanda rwohereza hanze kugabanya iby'u Rwanda rutumiza hanze ndetse ahubwo akongera ibyo rwoherezayo ubwo biranahura n'umusaruro w'imbere mu gihugu kugira ngo wohereze ugomba kubanza ugahaza isoko ryo mu Rwanda ibyo no kongera umusaruro bikorerwa mu nganda iyi politiki cya ibivugaho iki murakoze politiki y'inganda igamije kuzamura ibyo ibikorwa n'inganda z'igihugu zikazamura icyo bita value addition ndetse twongera ibyoherezwa mu mahanga kandi nk'uko nabigarutseho kare muri Afurika ubu navuga ko niho hatahiwe kwakira ishoramari kuko haboneka amahirwe ya cheap labor cyangwa se abakozi badahenze aho rero turimo kubona ibihugu bya Afurika ibizaba ibya mbere mu kwitegura mu bijyanye na politiki nziza no kuvugurura amategeko ndetse no gushyiraho ibikorwa remezo by'ibanze nibyo bizahita byihuta cyane mu iterambere ry'inganda rero ibikorwa remezo dushaka gushyira mu byanya by'inganda tukakira abashoramari muri ziriyangere zitandukanye z'inganda bizatuma tubasha kwihaza mu gihugu kandi tubasha no gusagurira amahanga ku buryo politiki y'inganda twizera ko izagira uruhare rukomeye ku ntego ya guverinoma yo kuva kuri miliyari 3 n'ibice 5 turiho ubu ngubu ibyoherezwa mu mahanga tugakuba kabiri tukageza kuri miliyari 7 zirengaho gato z'amadolari y'ibyo twohereza mu mahanga buri mwaka urakoze cyane bwana Fred Mugabe reka mbaze Alphonse Kwizera nkamwe nk'abanyenganda ubundi nk'iyo mwumva nk'iyi mihigo cyangwa se nk'izi ntego za guverinoma mwebwe uruhare rwanyu ni uruhe cyane cyane kuri icyo kintu cyo kongera umusaruro wikorerwa mu nganda murakoze iyo twumvise nk'izo ntego za guverinoma ni ikintu gishimishije cyane kuko urabona leta ishyiraho politiki
ariko yurebye umuntu ushyira mu bikorwa n'abanyengano kiyo politike ibereho gutanga umurongo bizibandwaho muri iyo myaka 10 iri imbere baba abanyengana nabo barahari gufasha mu kwishyira mu bikorwa cyane cyane ko yurebye mu myaka twareba politike yabanje yaheraga muri 2011 ubona ko hari cyakozwe inganda zagiye zikura kandi twese twemeranya ko igihugu yawe gitera imbere nuko kiba gifite inganda zikomeye zibasha kwihaza mu byo bakeneye no kuvuga natwe twiteguye gufatanya na leta cyane cyane na Minicom nk'umufatanya bikorwa wa hafi dushyira mu bikorwa iyo politike yego tugize ku musozo reka nshimire cyane bwana Alphonse Kwizera umunyamabanga nshingwabikorwa wishyira hamwe ry'abanyenganda wakoze cyane kwitabira ikiganiro wakoze cyane ndashimira cyane kandi bwana Fred Mugabe umuyobozi mukuru ushinzwe iterambere ry'inganda muri ministeri y'ucuruzi inganda twabashimiye kuba mwitabiriye murakoze cyane kandi namwe turabashimira uruhare mugira mu kumenyekanisha politike zo guteza imbere inganda mu Rwanda yego namwe mwese mwarimo dukurikiye turabashimiye ariko ikiganiro izingiro ry'ubukungu kigiye gukomereza ku butumwa bwihariye bw'ikigo cy'u Rwanda gishinzwe kwinjiza imisoro n'amahoro icyo Rwanda Revenue Authority reka tubanze twumve ubutumwa baduteguriye hanyuma nge Placide Nyenshuti na Musabyimana Joseph reka tubifurize gukomeza kugira ibyiza naho butaha